Twongeye kubasuhuza tunabaha ikaze tunabashimira mwe mudahwema kudukurikira gatanu kandi kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube. Ni umuyoboro tugenda tubagezaho amakuru aba agiye atandukanye, amakuru aba haba hano mu Rwanda iwacu ndetse no hanze y'u Rwanda mu mahanga. Ni amakuru aba yizewe, ni amakuru aba atariho ivumbi, ni amakuru dukora kuko ibinyamakuru bisanzwe bikorera hano mu Rwanda iwacu. Ndavuga nka Mama Rwa Gasabo, Igihe.com, Today ndetse murabizi ni ibinyamakuru bisohora inkuru mu buryo bwanditswe cyangwa se mu buryo bw'inyandiko. Niyo mpamvu natwe dukora uko dushoboye kose kugira ngo izo nkuru zose tuzibakorere zibagereho gatanu kandi mu buryo bwa video cyangwa se mu buryo bw'amashusho, by'umwihariko mwebwe mukunda gukoresha uyu muyoboro wa YouTube. Niyo mpamvu igihe wakanda subscribe kuri uyu muyoboro wacu bizagufasha guhora uri update ku makuru aba agiye atandukanye, amakuru aba avugwa haba mu Rwanda hano iwacu hirya no hino, yose uzajya uyabona ku gihe wakanze subscribe gusa kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube. Alright, iyo twihuse rero n'inkuru ituzanye nk'uko mubibona, ni inkuru ngiye tugiye kuhabwa, ni inkuru iri gutrendinga, ni inkuru itugezeho tuvuga ngo reka dukore uko dushoboye kose kugira ngo tuyibagezeho mu ba mbere, namwe mubashe kuba mwamenye ibijya mbere. Ni inkuru aho ari ikintu navuga ko ari ikintu giteye ubwoba, ari ibintu bidasanzwe bibaye hariya mu kiyaga cya Kivu nk'uko mubibona kuri iyi foto. Ni ikintu kidasanzwe giteye ubwoba, ni ibintu bitamenyerewe, aho abantu bamwe bagenda bavuga ngo ate se byaba ari bimwe mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Abandi bagenda bavuga byerekeranye na siyansi bavuga ko ari ibintu bisanzwe, ariko icyo tukubwiye ko yuko ugiye kuba wasobanukirwa ibiri kuvugwa by'umwihariko bishingiye kuri iyi nkuru nk'uko mubibona. Ni ikintu kidasanzwe nk'uko mubibona kibaye hariya mu kiyaga cya Kivu. Aho bagiye kubona amazi arazamutse cyane, yifuromyemo ikintu kimeze cyangwa se yifuromyemo ishusho ya Yesu Kristo. Nk'uko mubibona rero ni ibintu bya nyabyo, ni ibintu utavuga ngo ni ibintu turi kubesha ngo cyangwa se ni ibintu ni amakuru ya scam. Kuko ubona ifoto ni ibintu bya nyabyo bibaye, ahubwo icyo ugomba kwibaza ute se ni ukubera iki cyangwa se byaba byatewe n'iki? Abantu benshi bakomeje kugenda bavuga ko byaba ari bimwe mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Abandi bati isi irashaje, ati biriya bintu ntabwo bisanzwe. Ibyo byose ni ibintu abantu bari kugenda bavugaho, babivuga uko babyumva, ariko siyansi yo yemeza ko biriya ari ibintu bisanzwe bibaho. Bavuga ko munsi y'ikiyaga nk'uko bakoze ubushakashatsi habamo ibirunga cyangwa se habamo ibintu bigiye bitandukanye, ko rimwe na rimwe hari igihe ikirunga kiruka cyangwa se kigasohora imyuka bigatuma amazi yiterera akazamuka hejuru, ko ari ibintu bisanzwe, cyangwa se haza kuba nk'imitingito ikabera munsi y'inyanja, akaba ibyo bituma rimwe na rimwe habaho ikintu nka kiriya cyo gutuma amazi yikaraga, aribyo bamwe bagenda bavuga ati inyanja yikaraze, abandi bati amazi y'ibirindwi. Ibintu nk'ibyo ngibyo ni ibintu ushobora kuba warigeze kumvaho, ni ibintu bisanzwe bibaho cyane cyane. Ako igitangaje, ikintu abantu benshi bari kwibazaho, abantu bari gushinga hagati bagashaka kugisesengura cyane, ni impamvu nyirizina byaba bitabaye cyangwa se nk'ibisanzwe, cyangwa se ngo ayo mazi nimba asanzwe yijugunya, kuko nimba iyo inyanja isanzwe yikaraga kuba iki bitabaye nk'ibisanzwe, ariko bigahitamo kwifuroma ikintu nka kiriya, ikintu gifite ikintu kinini gishushanya. Rero abakristo bakomeje kugenda bavuga ko nabo bemeza ko ari ibintu bisanzwe, ari ibintu bisanzwe bibaho, ariko nyine bikaba bifite ikindi kintu kibiri inyuma ya byose, kuba amazi yakwizamura cyangwa se nimba ari byo birunga biba munsi byaruka, noneho aho kugira ngo bibe nk'ibisanzwe bigatuma habaho ifoto cyangwa se bigafominga ishusho imeze nka kuriya ya Yesu Kristo. Rero nta kindi abo bakristo bakomeje kuvuga, bakomeje kugenda bavuga ko ari bimwe mu byahanuwe, ko nta kindi dusabwa twebwe nk'abemera cyangwa se nk'abemera neza koko Imana ibaho, usibye kuvuga ngo rero ibi bigire icyo bitumarira mu buzima bwacu, tubashe kuba twakwakira Yesu nk'umwami n'umukiza kugira ngo twihane kandi vuba uko bidatinze ko agiye kugaruka. Ibyo ni ibintu abakristo bari kugenda bagarukaho, bemeza ko neza Yesu Kristo agiye kugaruka, ari byo bimwe bikomeje kugenda bivugwa, ndetse n'ibimenyetso bikaba bigiye bitandukanye, aho tubasha kubona ibintu nk'ibi ngibi, tukabasha kumva n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Aho byahanuwe ko mu gihe cyo kugaruka kwa Yesu Kristo hazabaho intambara, ni intambara turi kuzumva. Noneho ikintu gikomeye ni ibintu bibaho, kandi na Bibiliya yo ubwayo irabyivugira ko mu minsi y'imperuka cyangwa se mu minsi ya mbere banziza kugaruka kwa Yesu Kristo hazabaho ibintu bitigeze bibaho, hazabaho
ibitangaza bizakorwa cyane. Byaba ari byo rero turi kubona nk'ibyo tubonye hariya mu kiyaga cya Kivu, ni ibintu bidasanzwe, aho bamwe bavuga ati ni ibintu bishobora kuba byakumvikana bitewe n'imitingito muzi iba ikunze kuba hariya mu gihugu cya Kongo bitewe n'ikirunga bavuga ko isaha n'isaha cyaruka, ari nacyo cyarutse mu minsi yashize. Rero ni ibintu abantu benshi bari kugenda bemeza cyangwa se ari ibintu batari kugenda bashidikanya ko ari ibintu bisanzwe, ariko nanone bagakomeza kwibaza impamvu byahisemo kuza muri iriya shusho ya Yesu Kristo. Rero ni ibintu abantu ubona ko ari ibintu byabatangaje cyane, ariko ubu ngubu icyo twashimira Imana yuko nubwo byabaye gutyo nta bwato bwa buri mu kiyaga bwaje kuba bwatangazwa ko bwahuye n'iki kintu abantu bakaza kuba barohama. Rero icyo ni cyo kintu kimwe polisi yatangaje nk'uko muri kubibona ku ifoto, yagerageje no kuhagera kugira ngo ikumire abantu, ibavane no ku nkengero z'ikiyaga ku buryo bikomeje kuba byakomera cyangwa se amazi akaba yakomeza kuza gusatira hirya no hino kugira ngo ataza kugira uwo yangiriza. Rero turabashimira mwe twebwe twabanye, iyo niyo nkuru twatubazaniye, icyo usabwa nta kindi ni ugukanda subscribe kuri muyoboro wacu w'YouTube kugira ngo uzajye uhora uri updated ku makuru yose aba agiye atandukanye tugenda tubazanira umunsi ku wundi, kandi nta kindi twababwira usibye kubabwira ngo Imana ikomeze kubarinda, mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.